kuko kandi urebye mu by'ukuri abantu bari mu gihe cyo gukabya ibyaha bameze nk'abiyahura bameze nk'abiyahura ko nta bajya ngo nta myaka 100 ugasanga ya materime yose iyo yahuje n'ubuzima twiberamo aha usanga abantu benshi ibintu bisa nk'aho byabacanze cyane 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 bigeze ku rubyiruko bindi cyane usanga bishora mu bintu byinshi bituma bameze nk'abiyahura bashaka gutaha hakiri kare yego abantu rero barimo bakora ibyaha nk'abantu biyahura bashaka kwiyahura ukimaza ijintu ukavuga ngo kubera iki abantu barimo bashaka gukora ibyaha nk'abenda gupfa oya nshuti yanjye ahubwo iki ni igihe abantu nibura bari bakwiye gucuruza uburyo umwe cyo guhindura imitekerereze gufata umurongo ugororotse bakareba ibibayobya bakabyirinda reka buriya uretse n'ibyo urubyiruko rwa henshi ishishira ikigare cyo kiragatsemba erega si urubyiruko gusa urubyiruko abantu bakuru iyo hajemo ikintu cyitwa ikigare kigakubitana n'akabaro wifitiye kigutwarira rimwe ikigare twongeye ikaze abakunzi bacu n'undi dukurikirana ku bwije ndetse no ku bukeye uyu ni wa mwanya n'undi tutajya duhema kubacishirizaho ibiganiro ku bwije ndetse no ku bukeye kandi tunabashimira uburyo bagumye dukurikirana twongeye kubaha ikaze rero hanyuma urebye muri iyi minsi tuhagaze turi mu bihe ubona bisa naho ari ibihe byanyu abantu benshi turabona ibintu byinshi bagenda bavuga ngo ni iterambere ariko mu by'ukuri wagenzura ugasanga rya terambere nubwo nyine ari iterambere ariko ushobora byitegereza ugasanga ubishyize hamwe n'ijambo ry'Imana ugasanga niki ni iminsi nyuma turimo twinjiramo wareba ukabona urebye ibihe twagiye dukuriramo nuko twakuze nuko twabyirutse ukareba n'ibiri uyu munsi wa none bitandukanye n'ibintu byagiye bigenda ese wowe ubona ute isi nisubivuga wiki isi bibura gute bakubwa ko iyi minsi tusigaye tubamara nk'ibitangaza ntiyababeshye iki ni igihe kigoye ni igihe kigoye mu by'ukuri iki gihe turimo ni igihe kigoye kandi iki gihe kiruje umuntu uwo wese buri wese arahangayitse ukora arahangayitse udakora arahangayitse buri muntu wese arahangayitse ariko najyaga numva bavuga ngo ni ibyahanuwe birashoboka ko bihora neza no muri Bibiliya ntabwo ijya kure cyane y'ibiriho ibyo n'ubundi tunyuramo icyo nyinshi tubisanga muri Bibiliya n'ibyatambutse tukabona biri muri Bibiliya wera ibyo tutarabona nabyo dukeka ko bigaruka kwanya bigahura n'ibyo muri Bibiliya kuko Bibiliya ibyo ubona muri Bibiliya ntacyo gutungurwa wabona ibiri hanze nibyo usanga muri Bibiliya ni ukuvuga ngo n'ibitari byagaragara nabyo ngo bisanga muri Bibiliya ko byandikwa nta gisha gihari nta gisha ntekereza ko n'abari abantu bateguye iriya Bibiliya nibitwereka ko n'ubundi iminsi twiberamo y'iki gihe uburyo tubamo ntekereza ko no mu myaka ya kera byaruka bisa nkaho kuri iki gihe ibyo tubona byose nta gisha gihari n'ubundi ni bya bintu biza bikava mu myaka ya kera bikagaruka mu myaka y'ubu ariko n'ubundi bigasa nk'ibizenguruka n'ubundi nibyo ndi bavuga ngo isi irazenguruka ndetse uvuga n'umusaza umwe arambwira ngo izi modeli ziriho urabona uhageze imyambarire ku bantu b'abamama yigiye hejuru ku basore nabo basigaye bambara imyenda ibegereye cyane hari igihe kizajya abantu bakambara ubusa oya ibyo uturujyana kure reba mu myaka ya kera yacu twenda tugiye turabaho icyo bitaga inkanda n'impu zikanima ariko n'ubundi iyo ubirebye neza n'abambaraga imyenda isa nk'ibegereye aho bagasa nk'ibegereye bijya guhura n'aya majipo agezweho n'abambara y'amamini abegereye ko n'abakera bambaraga gutyo ugasanga bambaye inkanda ngufiya wenda twarenda abagabo tutarayibona n'abagabo bambaraga impu ngufiya usanga wenda yambaye akenyeye uruhu akajya ku rugamba uretse ko no ku gihe harimo ibihugu na bimwe na bimwe abagabo bambara amajipo nabyo wenda mu barusiya cyane mu muco w'abarusiya cyane uzasanga bakunda gukoresha amajipo cyane ntabwo wakambara amajipo ihita bihuza na za mpu za kera abantu abagabo bambara amajipo abagore bambara iki abagore ubwo baranyuranye ubwo bambara amakabutura cyangwa amapantaro wenda harimo abatuye mu mahanga n'abaragenda batuhereza komenti bazishyiremo munsi aho tubwira abantu batuye aho baherereye
imyambarire yabo uko ihagaze. urebye ni igihe turimo kigoye ariko reka twigarukiye twivugiye ku bintu bya hano isi wacu tujye tubona ukuntu turi mu gihe kigoye kandi umuntu uwo ari we wese ku ruhande aragoye kandi afite ubuzima turimo ni ubuzima butandukanye butugoye ariko ndagira ntangiriza n'ubundi abantu batwumva ari abatwumva umunsi n'abazatwumva mu kindi gihe ntabwo ikigize ikibazo cyoroshye kuko ntabwo mitagira bubu bagiye bivuga neza ati ntabwo mitagira bubu bivuze ngo nta gihe kize cyora mu myaka yose yabaye mu gihe cyose cyabayeho turareba tukavuga ngo ni ibyahanuwe ngo ni iki ariko nabo baravana ibyahanuwe cyane uzi ko Bibiliya nivuga ikavuga ukuntu Pawulo yageze ku rwego ubona yuko Kristo ari hafi no kuza ndavuga ngo natwe bazaba bakiriho ngo duhindurwe ngo tumusangane ariko yabonaga ko ari ibintu bigiye kuba byihuse ariko siko byagenze na n'ubu biravuga ngo imyaka 1000 imbere y'Imana ni umunsi umwe ariko reka twigarukire mu buzima bwawe ni iki cyakubabaje buriya rero umuntu abazwa na byinshi ariko se navuga ko ari iki kwibabaje ari byinshi ariko hari ikintu cyakubabaje mu urebye hari n'ikintu cyakubabaje rimwe mu buzima bwawe niba uko bati iki kintu gusa wenda ntibijya bibura ariko wenda nabicisha mu buryo bwo kwicuza buriya mu buzima tujya tugira imbogamizi buriya kwicuza no kuba n'akabaro biragendana buriya njyewe njya ngira ikintu cyo kwicuza iyo ndebye imyaka yabanje ko ugenda ikurikirana ari ubuzima umuntu yanyuzemo ariko arebwa ubuzima umuntu yanyuzemo akavuga ati iyo mbimenye ariko ntabwo mba meze gutya ariko ushobora kutuvuga ati wenda ikintu cyambaje mu buzima wenda narize mbura akazi ndangije kwiga cyangwa se nakundanye n'umukobwa aranyanga nabyo bibaho wenda njyewe mu buzima harimo ikintu cyakubabaje cyangwa se wenda nemereye ahantu wenda njya nsubiza ibihe inyuma nkareba ibintu nicuzaho ariko n'ubundi bijyana no kubabara iyo ikintu cyambabaje mu buzima nababajwe nuko nari mfite inyota yo kwiga sibyo nkiga ibintu nakita ko bikomeye ariko nayo namara kubyiga bikazagira icyo bimarira ko muri principe yanjye ntabwo nakunze kuba ngo nziga ijya kwaka akazi kuko abantu benshi bariga bakajya kwaka akazi ariko njye ntabwo nigeze ngira inyota yo kuvuga ngo wowe ntabwo wigeze udatoza njyewe ukimara kwiga ubundi mu mwaka 2009-2006 hafi aho umurongo wanjye ntabwo ari uwo kuvuga ngo nziga indangiza ngo njye gutonda umurongo njye guha akazi ahubwo njyewe nari mfite intego mvuga ati ngiye kwiga ibintu ibyo nize ubwabyo kazaba ari ku kazi niba ngombwa njye nzatanga akazi ariko uko bwagiye bwira bucya urwaniye ntambara ikageraho bisa nkaho binaniranye nageze aho nifuza no kuba nakora ako kwezi bampemba ako kwezi gushize ariko nako kagenda kabura ariko igihe ikintu cyamubaza cyane si uko wenda nize ibikomeye ahubwo nuko nabyize mfite inyota y'uko nzikorera ariko nkaza kugira imbogamizi zigatuma iki kintu ntakigeraho n'ubu nicyo kintu cya mbere kijya kimbabaza iyo winshuje amaso inyuma hari igihe utekereza ibintu wize ukuntu bikomeye ugatekereza ukuntu wavunitse ucana ariko bikarangira n'ubundi byanze none bigakubitana n'iyo nyota y'uko hari igihe leta yari ifite gahunda ivuga ati abantu nimwigi iyi myuga iyi n'iyi iri ku isoko ariko wagera ku isoko ry'umurimo ugasanga ibyo wavuze n'ibyo ubona birahabanye harimo imitego myinshi icyo ni cyo kintu cyakubabaje nicyo kintu cyambabaje muri make ikintu cyakubabaje ni uko ibyo wize urumva ko wenda uzaza kwa rwiyemezamirimo se ugakora akazi kawe nawe ukagenda kandi ukabyiga binakuvunye wihambere ejo byarangira muri kwiga ugasanga ejo iyo jenoside atambutse birababaza ariko ndamubwire ku mugani kwiga ariko dora twiga n'ubundi n'ubuzima twiberamo ni ishuri ubwabyo
byewe mu buzima ikintu nabonye kibabaza guta ibindi byose inshuti yawe yigumikiye umuntu wizeraga donko ejo bikarangira agize gute aguhemukiye hari igihe wizera umuntu ukamubona nk'inshuti umuntu ukamubona nk'umuvandimwe umuntu ukamubona nk'umuntu musangiye ubuzima ariko hari ibintu burya rusange ariko ikintu nabonye kimwe kibabaza umuntu iyo aguhindutse utatekerezaga akaguhinduka akagukora ikintu kibi mu buzima bavuze akantu gakomeye bavuga ngo umuntu yimukirwa kenshi agashinjagirana ubugome ngewe icyo kintu cyo nabonye kibabaza kuruta ibindi nk'umuntu ukamwizera tuvuge urugero nka mama wawe uri utizeye mama wawe ndatekereza hari abantu bizera abamama babo bakabizera ku rwego ni nawe mwizerwa wa mbere mu bantu bose ubasha kubona hafi yawe kuko niwe wabaye umuyoboro wo kugira ngo ugere ku isi ni nawe ubona kubeshejeho kugira ngo ugere mu myaka ugezeho ko burya utaronse ugire ubundi buzima ugire urukundo rw'umumama biragoye kugira ngo uzagire izindi mbaraga zizatanga umusaruro ngaho mbwira mama wawe aguhemukiye wabyakira ute wenda ampemukiye wenda reka mbanze mpere muri rusange sibyo buriya muri rusange ngiye ku runteye ngiye menya ntandukanye n'abandi bantu cyane kuko nagiye mpemukirwa n'abantu benshi ariko byagiye bampemukira ntabwo biba bitinzeho ngewe ukuntu uhita mbifata nk'aho ibintu bankoreye niba numva kuko bikorewe wa mbere wa kabiri akabinkorera mba numva ari ubuzima twiberamo ntabwo nyibitindaho sinabifataho umwanya munini cyane ko mba nzi neza ko mfashe umwanya ngatekereza ku byo umuntu yankoreye nta n'ikindi kintu nakongera gukora byaba birangiye ariko ngewe principe yanjye ngenderaho ni uko umuntu ampemukira nshobora no kwibagirwa umuntu ampemukira wenda ko nshobora kutibagira umuntu ampemukira ariko bikarangira n'ubundi bitambuje gukora icyo nkora kandi kikagira iyo kigera ko buragiye muri kamere yanjye sinyacika intege nzacika intege ariko umwuka wanjye washize ngihumeka mba numva ari ibintu bisanzwe wenda wagira uti muri rusange guhemuka bibaho kandi biranakorwa ariko doko hari igihe kigera nyine nk'umuntu akakubabaza yiwana ukumva gutanga imbabazi biragoye ariko Bibiliya yivuga ko tugomba kubana n'abatadusabye imbabazi rero ibyo twavase nka mama waguhemukiye eske wenda katuvuga uyu munsi wa none niki kintu cyakuzana ibyishimo wumva cyabukishimo kuvugiza ibyishimo byinshi bidasanzwe ko bati wenda uyu munsi nanezerewe cyangwa se niki mu myaka ubayeho niki kintu cyakuzana ibyishimo kumva kuvuga ngo nibura uyu munsi nagize ibyishimo bidasanzwe wenda mu myaka yose baze mbose ntabwo ndagira ikintu kinshimisha nta kintu kinshimisha njyewe mbaho biringaniye biraho ariko sindagira ikintu kinshimisha mu buzima nta n'ikindi kintu mbona njyewe cyangwa ngo kigushimisha umuntu yankorera hanini cyane ngo kijyaho kinshimisha cyangwa ngo gikore akazi wenda reka duhere kwishima wenda ikintu numva gishobora kuba cyanshimishije ni uko ari urwego nzivana nkigeza ku rundi nawe nkagera ku rwego kuba nagira umuntu mfasha ibyo ni bizanshimisha nta kindi rero gishobora kuba cyanshimisha kirenze ibyo ngewe rero nagize ikintu kimwe cyashimishije ntabwo nashimishijwe nuko nakoze mariage kuko no ku munsi nakoze ubukwe niwo munsi nababaye mu buzima bwanjye ariko nababaye igice kimwe ikindi gice nza kwishima ikindi gice nza kwishima ugomba byibutse nyine nkibuka ibintu by'icyo gihe narababaye nagize umubabaro mu gihe cyawe cy'ubukwe nagombaga kujya gusaba saa 3 njya gusaba saa 9 urumva ko yagiye harimo ikinyoni cy'amasaha menshi cyane iyo saa 9 niyo nagombaga gusezerana mu rusengero kwa pasitoro
iyo sano ndimo ndi muri dote urumva ni ubuhamya burebure ariko igihe kizagenda ngo tutambutse abakunzi bacu bakumve ikintu cyabaye rero kikashimisha mu buzima bwanjye njyewe nakuze mu buzima bugoye bugoye ariko bw'umubabaro ariko ikintu cyashimishije magingo aya nashimishijwe nuko umuntu ashobora kuvuga ngo uragapfa utabyaye ejo washaka ukabyara nashimishijwe n'ibintu bibiri nuko amagambo y'abantu Imana igiye atesha agaciro ikindi kintu nje cyishimishije umunsi nababwo nishimye kuba wenda nabonye sheri ntabwo umunsi navuze wenda nyine ibintu bisabe kuba wabona sheri ariko ikintu cyanteye kwishima mu buzima bwanjye ngo ndishimye umunsi madamu yambwiye ngo ndatwite naze kweri nanjye mfite sovuga ati ngo tumuryango navuye umuryango numva ndanezerewe mu mutima wanjye ndetse muganishire uyu munsi ndagutekera kwera utwite nyine umva ntagira kujya muco bugufiya namufasha nyine uko bishoboka kuko ufite mu by'ukuri niba ari ikintu kirushya iyo uri umugeni nyine ubuhangayitse ubwo ese nzabyara se bizagenda bite ibintu nk'ibyo ngibyo ariko iyo nyine madamu avuga ati sheri ndatwite ndakubwiza ukuri uwo ari we wese arasaba niyo uri ahantu mu kazi uhita uvuga ati sheri aratwite ameze ate kamubaza arashaka iki arabasha iki ndabyibuka igihe kimwe yarambwira ati sheri ni karame ati ndumva ashaka kurya ikijumba kibisi ikijumba kibisi ndavuga ngo ikijumba kibisi urumva kishaka ati okay isawa rero uwo niwo munsi wa mbere nagize ibyishimo mu buzima bwanjye undi munsi nagize ibyishimo madamu yabyaye noneho byongeye yanga ati nabyaye kandi nabyaye neza kandi abyara umwana w'umuhungu ndumva ngize ibyishimo ibyo nibyo bihe bibiri navuga ngo nagize gute nishimyemo hari n'ibihe rero by'umubabaro umuntu aba agiye anyuramo mu buzima busanzwe burya no kubaho ugasa n'uba uri wenyine kandi imiryango ihari byari igihombo gikomeye nibyo byo bizana umubabaro urenze habe no kwigunga depression ishobora kuba yakiyongera bizana umubabaro udasanzwe ukumva umubabaro rero impamvu nayo mbivuze mu buzima duhorana byinshi mu buzima duhorana byinshi ari byiza ari bibi hari aho tugira tukababara hari n'aho tugira tukishima ibyo byose ntibigenda bijya gute bibaho ariko se wakwibaza ngo kuki ibyo bihe Imana byemera ko bibaho impamvu yemera ko ibyo bihe bitugeraho ni ukugira ngo tubone amashimwe ni nk'akanyafu nta kantu Imana ibidutambitseho kugira ngo ise nk'itugerageze rero kwihangana kwacu ko kungana rero ko urugendo tuzarushobora tukabizagerayo amahoro hari ikintu nigeze numbona hari igihe umuntu ushaka mu buzima ni ukuri hari igihe umuntu aba mu buzima bw'umubabaro yewe ukabona n'abandi bantu ukabona bakoraza aniveriseri abandi bakabatungura kiragenge mu aniveriseri y'abantu benshi nibutse ikindi gihe nabwo nagize ibyishimo nari ndahana muri korali noneho korali nyine nasabye kuba umukoraliste noneho umunsi wo kutwakira muri korali batwakiriye bari kutwakira ku cyumweru ariko ku mugoroba kwa gatandatu badukorera nyine ikirori dukora ikirori batumenaho amazi ibintu nyine nk'ibyo byari bisanzwe numva nabyo ni ibintu nishimiye nibyo ndimo nkubwira rero ugasanga aho ubuzima wabayemo inshuti wagize nta muvandimwe wagize niba by'akababaro gusa nta morale ntaki ni na mpamvu abantu benshi usanga bahora mu buzima bwo kwigura kandi buriya impamvu ni nayo turuka kwiyahura cyane buriya uretse no kwiyahura nta n'iterambere wagira ufite akababaro kuko iteka ryose ushaka gutera imbere byabiye kakababaro gatuma wigunga wa mubabaro utuma utegera n'abandi kandi muri iterambere ryose turikesha ariko twegereye abandi buriya no kuya tubona ifaranga
ni uko uba wahuye na mugenzi wawe n'ufite amafaranga kuko wowe wigunze uba umeze nk'aho uri mu ruziga rwa wenyine nta handi hantu umeze nk'aho umuzenguruka rwa ruziga ukagaruka wari uri ntaho wumva ntaho bujya twagiye tunyura mu buzima butandukanye bw'imibabaro nyine abantu benshi bagenda bafite uburyo ari byo bavugira aha ngaha ari byo butavugira ikindi gihe kibabaza buriya umuntu ubaho uri umusore udafite akazi cyangwa se umugabo uzi ko igihe kigera abantu bakora nk'utagira ubwenge cyane kandi binongeye buriya tuvuge urugero rutari kure urabona ko utari washaka cyane umusore uzi ko umuntu ushobora kuba bati wa muntu siba kujya udashaka no iki uzarebe akagufata mu bundi buryo butandukanye n'uko wowe wiyizi kanangariza abantu badukurikiye iyo umuntu arwaye umurubaza araza akamubwira muri ko kwakihanganye basi ukarya dukeya indwara urwaye ituma utarya na dukeya ni iyihe ariko mu by'ukuri arwaye uko urwaye nawe ntiyagira gute izo mbaraga ntiyazibona rero niyo mpamvu abantu bakwiye kureka guca imanza buriya niyo mpamvu habaho igihe cy'abantu bashinzwe isanamitima abantu bagenda bafite ibikomere byinshi numva umuntu areba uko yakuze uko yavuye umuntu ashingira uko yavutse uko yakuze uko yabayeho bya bintu byose akabihuriza hamwe yamara kubihuriza hamwe niho umuntu ushobora kumva ngo yiyahuye yaba atisanzwe kuko abantu ndatekereza bafite karagitire zitandukanye muri za karagitire zitandukanye niho tugenda n'uburyo twakuze ubundi uburyo umuntu akuramo nibwo bumuha kuba umuforoma uwo agomba kubaho yego rwa buryo ukuramo nibwo buguha umuntu icyo ugomba kuba cyo ariko cyane tukabikesha Imana kuko Imana niyo iturinda yego turi kumwe na mwene data Bruno turimo turaganira ku buzima bwa hano hanze butandukanye ndetse nuko imibereho ya hano hanze cyangwa se urugero utari kure kubayibamo kuko babibona yego uyu munsi ushobora kuba ufite akazi keza ejo kakanga uyu munsi bajya bavuga ngo umubiri urahinduka cyane abantu nasomye ijambo rivuga ngo mbese ntimuzi ko imibiri yanyu n'isengero z'Imana rero abantu banze kuba insengero z'Imana bagiye kuba insengero za covid ariko bimeze ari nako kuri rwose abantu banze kuba insengero z'Imana banze gutanga imibiri yabo ngo ibe imibiri mizima ubwo bivuga ngo nimutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera kandi bishimwa n'iki n'Imana ariko uyu munsi bizajya bishimwa na covid kuko kandi urebye mu by'ukuri abantu bari mu gihe cyo gukabya ibyaha bameze nk'abiyahura babona ko nta nta myaka 100 usanga ya materime yose iyo yahuje n'ubuzima twiberamo aha usanga abantu benshi ibintu bisa nkaho byabacanze cyane cyane bigeze ku rubyiruko bindi cyane usanga bishora mu bintu byinshi bituma bamera nk'abiyahura bashaka gutaha hakiri kare yego abantu rero barimo bakora ibyaha nk'abantu biyahura bashaka kwiyahura ukimaza ijintu ukavuga ngo kubera iki abantu barimo bashaka gukora ibyaha nk'abenda gupfa oya nshuti yanjye ahubwo iki ni igihe abantu nibura bari bakwiye gucuruza uburyo umwe cyo guhindura imitekerereze gufata umurongo ugororotse bakareba ibibayo byabo bakabyirinda reka buriya uretse n'ibyo urubyiruko rwa henshi ishishira ikigare cyo kiragatsema erega si urubyiruko gusa urubyiruko abantu bakuru iyo hajemo ikintu cyitwa ikigare kigakubitana n'akabaro wifitiye kigutwarira rimwe ikigare turi bumwe tuzagiye ku musozo w'ikiganiro cyacu ese nk'ubuzima ikintu cyaba kikakunezeza umunsi ikintu cyakuzanira ibyishimo n'igiki njye buriya ikintu cyanshimisha ntabwo ari ikintu kinini cyane wenda abantu benshi bajya bibeshya kuvuga ngo wenda mukoresheje umuntu anniversaire turiya ni utuntu wenda ku mwana muto aba yumva bimushimishije ariko umuntu mukuru nkanjye ntabwo nkoresha ibintu bya anniversaire ngo bishimishe ntabwo yego wenda ushobora kwishima byawe kubera ko nyine ibintu muzuye muri benshi ntabwo ndi bubereke ko mbabaye ibyo ndi bubikore kubera ko mwabiteguye
ariko ntabwo biri mu byanshimisha cyangwa kujya kubona ukuntu umuntu ateguye utundi tuntu mbese duhuza abantu mu buryo buri morale ariko njyewe ntabwo dusa nkaho twahesheje twansayidira ahubwo njyewe nk'ikintu cyanshimisha ni uko urugero natangiye rw'ubuzima rwo gushaka amikoro simvuga amikoro menshi ahambaye ndetse nkeneye kuvuga ngo ndashaka kugera ahantu hambaye cyane ko buriya nanone iyo ukize cyane nabyo ni bibi ikize cyane bikabije biba bibi cyane hari igihe ugera kuri rwa rwego nturyame ngo uruhuke ugasanga ahubwo kubona imitungo myinshi niko bigenda biguhangayikisha kurushaho stress zirushaho kwira yewe urwego numva rwamfasha kandi rwatuma nishima kurushaho ni igihe nzagera ku rwego rwo kwihaza nkanasagurira abandi aho niho uzagira ibyishimo yewe sinkeneye intambwe ndende intambwe nkeya ibyo byanshimisha kurusha ibindi byose nakorerwa yego byose birashoboka kandi biragusaba gukora cyane kugira ngo ubigereho birasaba gukora cyane biragusaba gukora cyane kuko iyo ushaka kugira ngo ugire aho ugera ni uko hari aho uva iyo rero wamaze kumenya ahantu uva burya iyo uzi iyo uva ukabona n'iyo ugana biba byoroshye kumenya ukamenya n'aho ugeze bigufasha kumenya aho urimo uragana iki kintu kiba cyiza cyane ariko uretse ko abantu benshi batajya ariko cyane cyane njye ngaruka ku rubyiruko niba hari imyaka mitoya hari iba isa nkaho ibashyushya mu mubiri ko hari igihe urubyiruko rugira amahirwe menshi ariko ntibashe kuyakoresha igihe hari umuntu wagize gutya aranyegera wenda ni agastori ngiye kubahereza ahubwo nubwo tubona ko wenda urubyiruko ruratandukanye harimo urubyiruko rubabaye kuko rufite ibibazo by'ubukungu hari n'urundi rubabaye rufite ibintu babaye mu buryo bwinshi abenshi ntibababajwe n'ubukene abandi bababajwe n'ubukire hari umuntu wagize gutya arambwira ati aze kujya uvuga ngo wabaye umushomeri ubona hanze wakora iki arambwira ati ubu twe mu rugo turi abana batanu umukecuru yambwira ati dushake imirimo dukora abo bose batanu ni abana batandatu umwe yaragisigaye akiga aravuga ati tugiye kubaha buri muntu wese tugiye kujya tumuha miliyoni 2 n'igice buri mwana wese buri mwana tugiye kujya tumuha miliyoni 2 n'igice ari ikintu akora umwana arahaguruka arifata aravuga ati mama ati rwose ayo mafaranga ugiye kumva hanze nta kintu yakora wibaza hari urubyiruko rugiye gutya rugafata keredi wenda y'ibihumbi 500 bakayazunguza bakayishyura banki ejo akiteza imbere undi miliyoni zingahe nta kibazo ugasanga izo miliyoni 2 n'igice ariko nanjye naje kubyigaho nsanga impamvu avuga gutyo hari impamvu ibitera impamvu ibitera yari iyihe ni umwana avukiye mu muryango wishoboye bose bavuze mu muryango wishoboye ntabwo wazi ibibazo mu mikurire yabo kuva mu bwana bwabo nta hantu bazi ibibazo nta situwasiyo z'ubuzima bubi bazi bagoye niba abana bajyaga kwiga bari mu modoka bakagaruka mu yindi kwiga bakiga ku ishuri bakagaruka bakigishiriza no mu rugo bivuze ngo uwo mwana nta n'ugize guhura nta n'uwigize agira n'amahirwe yo kujya muri interina ngo nibura agenda arya akawunga nk'akabandi bana barya ari kabisi kadahiye gabanze yumve situwasiyo ako kadahiye gakongereho nuko nyuma yo kuba kadahiye na gake kanahagije mbere yo kurya akawunga ukajya ubanza ukanywa amazi ukarya akawunga mbisi kugira ngo ukunde wumve ko wahaga urumva rero umwana wakuriye muri situwasiyo zimeze gutyo ntabwo abasha kuba yamenya ubuzima niyo mpamvu nawe umuha amafaranga angana gutya buriya niyo mpamvu buriya leta hari ikintu cyiza gikora ivuga ati mbere yo kujya na banki na politiki yazo buriya biragoye kugira ngo banki ugurize amafaranga nta porosantaje runaka ufite wazigamye niba utanazigamye ndumva saka yaka makeya niba udafite 10% yayo ushaka kuguza ntabwo yagwa ifaranga bivuze ngo nawe mwana rero ahereye kuri umuhaye izo miliyoni zingana gutyo nta kiyiza akora ngo anatubike niba wabika ibyo 100,000 avuga ati mwana yarateye intambwe niyo mpamvu umuhaye amafaranga nkaya bivuze ngo rero buri kintu gishobora gufasha umuntu mu byishimo buriya ibyishimo ntabwo biva kure cyane utuntu duto cyane tuzana ibyishimo yes
rero nta handi ibyishimo wabikura mu kubana n'abantu neza amahoro ibyishimo bituruka mu tuntu dukeya ushobora no kubana n'umuntu byonyine gusa ahubwo ati ndagukunda oya uvuze gutyo urananyibutsa uraje iki cyane cyo kintu ibyishimo buriyo mbona njyewe n'umutwe inshuti nyinshi nabwo n'ubundi bukungu nibwo bwa mbere hagakurikiraho ubundi n'ubukungu n'ubundi ikintu cya mbere abantu baba batunze kuta ikindi burya none ufite abantu uzamenye ko ufite ibintu ifite abantu ufite ubukungu ahita wibaza noneho uramutse ufite abantu dufate n'urugero ufite abantu wenda ufite inshuti nyinshi dufate nk'inshuti 100 muturanye n'urugero ukaba wenda ucuruza bombo z'ikintu kigura make wenda akagucuruza bombo z'100 ibaze buri wese agiye kuzana igice cy'ijana buri munsi aho ufite amafaranga 10,000 ku munsi uvuga ngo rero ufite inshuti ni handi ugiye ikibazo ukayirukira ukayibwira ikagutabara ejo nawe yagiye ikibazo ukayitabara uvuga ngo rero kugira abantu niwo mugisha ukomeye nibwo bukungu ni nabyo byishimo yaba ntabwo nyambara ibyishimo mu gihe umuntu yigunze niyo mpamvu uzasanga buriya muntu ugira gutya akigunga igake cyane yatera imbere birumvikana nibyo byishimo ngo abashe kubigira yego turagushimiye rero twasoreza ikiganiro cyacu ahangaha kandi turagushimiye yego namwe turabashimiye twibutsa abantu gukora subscribe comment like share ubwo buryo mwanditse muri commentaire mukatubwira ati ikiganiro cyanyu twakibonye gutya na gutya bituma ubutaha dukora ibindi byisumbuye kuri ibyo tukamenya wenda aho twakosheje ni hehe aho twakoze neza ni hehe aho hose mukadusobanurira burya birafasha muri commentaire mwari kumwe na Emmanuel Nizimigambi ndetse na Nkotanyi Bruno twabashimiye mugire ibihe byiza kakora ikindi ndugashimete ngayo